Ubwo ikosa ni iryawe kuko bataguhamagaye. Gira vuba witegure, tugende tujyane ku ishuri. Gira vuba, ndashyiramo. Ndagira aho ziri. Ubuzima tubona ndashyiramo. Fata, jya. Ni rero urabona bibi uko bameze. Rero nanjye niyo mpamvu ntabwo mukunda bya danger byo kuvuga ngo ngiki n'iki, nanjye mashaka nyine ko kwikubitira biraba. Nanjye ariko agakumbuwe nawe mufitanye, wenda kagende gakeya, nko mu cyumweru mubonane rimwe. We Soni, utagiye ku ishuri? Ese ubwo nari kujyayo nta mafaranga? Nanze yuko bansoma mu ishuri mu batarishyuye. Igihembwe gishize ntabwo nakishyuye. Ariko ikindi ntabwo uracyishyura. Ariko nagombaga kuvugana n'abayobozi b'ikigo ukambwira ko bakwirukanye nkabimenya. Ubwo ikosa ni iryawe kuko bataguhamagaye. Gira vuba witegure, tugende tujyane ku ishuri. Iki gihe abanyeshuri bagiye gutaha. Bagiye gutaha se? Ikigo ni icyaso. Gira vuba witegura mu karitasi. Hasi ntabwo waha umuntu agahenge. Mbivuga kandi, Soni, ndavuze ngo gira vuba. Iki gihe abanyeshuri bagiye gutaha, turajya basi tuzajya mu gitondo. Bagiye gutaha se niho panga amasomo? Iyo ishuri rikunaniye usubire mu cyaro ujye kwiga utaha mu rugo, ko njyewe ntabwo ibi bintu bishoboye. Ngenda bizi ko ngomba kwiga, newe ni n'inyungu zanjye kwiga. Ndavuze gira vuba, haguruka aha ngaha, haguruka. None se ko nabura? Haguruka, haguruka witegure, winsambanyirize ubwonko ngiye, kuko ndashaka ko tujya ku ishuri nkabonana n'abo bayobozi b'ikigo. Mwese mugena iki gihe ndabizi neza, diregiteri aba yavuye mu kigo yataye, turasangayo n'abarimu ye baba bataye. Nzana silipa hariya igire mu nzu, cyangwa nta nubwo kaba kanahakorotse. Zishake cyangwa uzihamagare. Gira vuba. Izi nizo mbonye. Sura, nzana inkweto z'abana washakiye, inkweto zinkwiye. Izi nkweto urabona ndashyiramo? Ndagira aho ziri. Izi nkweto urabona ndashyiramo? Fata, gira vuba, genda. Fata. Mana yanjye! Urajugunyira inkweto imbwa yawe. Mbese mvuye kuzikuzanira mu nose urajyana nazikora. Kanze nyigusangemo aho ngaho mutari gutsinda murajugunya. Aho asi ubwo kari iyo ukodesha ibaye ari iyawe. Sawa, nawe uzaze uyishyure, no nayo nyishyura abo karitasi musangemo, nsange bamaze no kuzinga Mwubahe. ibitabo. Nawe uramumbeye. Kuva cyajya navunika Uramumbeye, intoki. reba. Nawe ubu ngubu ni umushaka. Eh, Genda kagera umubaze abajyana- aratakwemerera. Reka reka mwana, Atakwemerera ubuzima rwose. baba abayemo ubwo nyine buba bumugoye, nawe ukazana aho ngo Ni rero urabona bibi uko bameze. Rero nanjye niyo mpamvu ntabwo mukunda bya danger byo kuvuga ngo ngiki n'iki, nanjye mashaka nyine ko kwikubitira biraba. So, wese ubona ko babikeneye impano ubu iyi Kigali wayibamo gute? Aya, impamvu njye nari nkubajije nuko nabonye aziranye na sister wanjye. Uraziranye se buriya? Nabonye ari inshuti ya sister wanjye, baye nigeze kumusanga rimwe mu rugo. Yageze hano hari iwanyu. Aha, ubu rero Sinzi karitsiye zimwe. Ko wigunze wabaye? Aho bigeze ngiye kujya nkwihorera. Uretse rutambwira ibibazo byawe nka musaza wawe. Ese nzajya nkubwira ibibazo byanjye uko uvuye ku kazi uranuka, ntujye umbwira neza, ubu wamfashe nk'umukozi wawe. Oya Soni, ngomba kugira inama. Nuza kungira inama ni ukuntu. Soni, jya ugerageza unyumve. Nta wundi musaza wawe ufite hano i Kigali. Urabona wavuye mu cyaro, mu rugo bagurishije itungo kugira ngo uze tube turi kumwe, wigire inaha ngaha, umujyana mu kigo cyiza. Biza bikurikiyeho rero nkabona rimwe na rimwe uraza wifashe nabi kujya kuntu burya aba ari kamere muntu nyine mba ndagutonganya ariko nta rundi rwango mba ngufitiye nose ntabwo Mwese ntabwo wahana umuntu umubwira neza utari kumutuka. Soni, basi kuri iyi nshuro ugerageze unyumve mu buryo bwawe bwose bushoboka, kandi ujye ugerageza unyihanganire ku bw'amagambo mabi nkoresha ndi kugukabukira kuriya, ariko nta rundi rwango. Icyo ngusaba gusa, ntukajye wigunga kuko nanjye birambangamira. Uranyumva? Bameze gute? Meze neza. Ndabona uri gufata udufi. Nibyo ugiye guteka? Ngiye guteka. Twatinze se amasaha yagufashe? Umva, numvaga ntameze neza, none nshyitse amasaha yamfashe. Ubwo se nta muntu waje kundeba se hano mu rugo? Oya, ntabwo nigeze. Yamba cyambeshya ngo cyaje hano. None se sha, ko nshaka ko tuvugana ahantu gato. Arizo uri sister wanjye, ndagukunda. Ni wowe nyine ngira, urabizi. Yego. Iriya nshuti yawe mugendana. Inshuti? Iyihe? Nta mukobwa mwigeze kuzana hano uje kugusura? Umusura. Numvise izina rye baryita Soni. Yego. Bashatse igishuti atari Soni yaburiya ko. Bengize. Uriya mukobwa mani nabonye uriya mukobwa afite caractère zitari nziza. Sonia? Urabizi ndi bro wawe, kandi urabizi ko twumvikana muri byose, ungira inama nkakugira inama, sibyo? Ubwo sinkubwiye ngo wenda ngo ureke kumuvugisha cyangwa aza usurerwe wanjye, ariko agakunguwe nawe mufitanye wenda kagende gakeya, nko mu cyumweru mubonane rimwe, mugende nawe uzagenda ureba imico yiwe burya, cyangwa urayizi ukaba uri kuyimisha. Ni ukuri, njyewe mbona ari umwana mwiza, nta kintu atwaye. Niko sawa James barwana barusize ahantu hafunguye, ahantu hose ni ukuza batwitura hejuru. Ariko ntacyo, nta n'ahandi hantu burya nari no kugira, nta n'ahandi hantu nari no kugama, ni aha honyine nsanze hafunguye, ahandi hose mbonye hafunze. None se biti? Ndaho ndakomeye. Nyine nari ndi kukubwira ko nari ndi kuranga inzu hano hirya. Hari umukire nyine wari ushaka kugura inzu iri hano hirya hariya, twari twahanye rero gahunda, nuko nawe aratinda nyine, imvura yari ifashe ndi gutaha. Nuko usanga hafunguza wirukanka uriga. Mbonye hafunguye mpita mvuga nti reka rero ko nakugama rwose. Nta mwana ubonye aho ku irembo se? Oya, ntawe mbonye. Cya cyana rero. Iyo nzu Turakuramo murayigurisha? inkweto rero, ntabwo turi kugurisha inzu ngo tukugamishe ujye ugenzwa na kamwe. Kuramo inkweto uze wugame, sicyo kikuza. Nta kibazo rwose. Niko jyemo, cya cyana kimaze kubyimba. Uriya mukobwa yarananiranye. Uriya mukobwa ngo abana na musaza we yaramunaniye. Ubu nawe urashaka ko bikugeraho ukabana nanjye gutya tuguruka iki? Urabizi ko ngukunda cyane, kandi nanjye ndabizi ko nkunda, ntabwo rero nakunanira ngo nishinge abandi. Okay, ntabwo ngewe nshatse kugutandukanya n'inshuti yawe, ariko nka mushiki wanjye. Reba, n'ubuzima ndebye n'ubuzima dufite hano, ntabwo twakwishinga uriya musaza afite amafaranga. Uriya musaza afite amafaranga, afite n'ibindi bintu byose. Rero urabona nanjye nta mafaranga ndagira wenda. Ariko uzayagira bro. Umwana mwiza, komeza ube umwana mwiza, urumva? Wowe umwana mwiza, inshuti mbi uzireke, komeza amasomo yawe. Ushaka kuba ikirara se nkawe wenda? Wikwigora rwose, ibyo uri kumbwira niko byumva. Si ubizi ko nkumvira se? Oya, ndabizi, niyo mpamvu nanjye nashaka ko ukomezanya na kariya gakobwa. Okay, mureke ukomeze utwara urimo, ko njye nibyo nashakaga kukubwira, nta bindi. Nawe nka sister wanjye ntabwo nakifuza ko mbona uri kujyana n'abantu batari beza, badafite imico myiza, ngo nkureke. Sawa, nta kibazo, ibyo mbwiye ndabyumvise kandi nyine nzabyubahiriza. Reka njye guteka rero. Ntari bigende uteke, nanjye reka ndebe ko nta muntu wambuze kuri telefone. Yego bro. Sawa. Wasanze rero hari utundi tuntu nari ndi gusubiza aha ngaha twakomeje kuncanga. Ndabona na ya mvura nayo isa Nayo ndi kubona kuva ka soni yakasohotse, hari wasanga itanahari yahise. Kuva buriya yabibonye tugeze. Ariko iyi mvura igize umumaro rero, turanaganiye. Turaganiriye. Sawa sawa, yego. Asante sana. Yewe yewe.